Muraho mwese abankurikira abari mu Rwanda n'aho muri hose hirya no hino ku isi yose. Ndabasuhuza cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Ngiye muri kumwe ni Emmanuel Hakizimana. Muri iyi filime ngufiya ndashaka kubaha ubuhamya bw'uko Bikira Mariya yandokoye mu gihe cy'itsembabahutu. Ngiye kubaha rero ubuhamya bw'uko niyambaje umubyeyi Bikira Mariya, barimo inkotanyi zirimo kutwica, noneho umubyeyi Bikira Mariya akankiza. Ndabyibuka rero icyo gihe nyine barimo barasa abantu bose, twari turi ahantu bita bari baduteye nyine mu nkambi ya Kasese, ni hafi ya Kisangani. Tugenda duhunga tugana za Obilo na Bialo, noneho nyine ariko inkotanyi nyine zidusanga mu nzira zitangira kutwica. Ndibuka rero zaturashemo amasasu menshi cyane, nk'uko mwabonye mu minsi ishize ibyabaye kuri perezida, kuwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida Donald Trump, aho bamurashe noneho isasu rigafata ugutwi. Burya koko bashobora kukurasa ndetse ntirinagufate. Ibyo rero ni ibintu mpamya, kuko icyo gihe zaraturashe rwose, ziturasamo amasasu. Nibuka ko nagiye nkiruka ariko zikaturasa, noneho abantu iruhande rwanjye bakikubita hasi, amaraso akava ndi kubireba, noneho ariko njyewe nkajya mpaguruka nkareba ko batandashe. Nahaguruka nkareba nkabona batandashe, nkakomeza nkirukanka. Noneho muri ako kanya inkotanyi zitangira gusakuza ngo araducitse, araducitse, araducitse. Nkiruka bakarasa, zikarasa ariko ntihagire isasu rimfata. Nibuka rero muri icyo gihe niyambaje umubyeyi Bikira Mariya, ndamubwira nti rero Bikira Mariya, kubera ko narakurikiye ubutumwa bwa Kibeho, aho Bikira Mariya yavuze ko nyine mu bihe bikomeye, ko asaba ko mu bihe bikomeye abantu bazajya bamwiyambaza, ndetse bavuga bati umubyeyi Bikira Mariya udutabare. Ati kandi niba ari gusa ari ugupfa tugasanga Imana, umubyeyi Bikira Mariya utugeze ku Mana. Ati kandi niba ari ugukira, umubyeyi Bikira Mariya aba ari wowe uturokora. Nuko nguko rero nasengaga mu mutima wanjye nyine mvuga nti Bikira Mariya, niba ari ugupfa umpe gupfa neza nsanga Imana, kandi niba ari no gukira aba ari wowe unyikiriza. Bikira Mariya yaje kunyumva, isengesho ryanjye yararyumvise, ariko ni ukuvuga ngo yenda twanavuga tuti igihe cyari kitari cyagera. Nanone ntabwo twavuga ngo abapfuye nabo Bikira Mariya ntiyababaye hafi, ariko twavuga tuti abapfuye nabo umubyeyi Bikira Mariya yabafashije kujya mu ijuru, kuko burya inzirakarengane, umuntu apfuye ari inzirakarengane, Imana imuba hafi. Muri make rero bwari ubwo buhamya bwanjye nyine, uko Bikira Mariya yandokoye, uko nagiye mwiyambaza, bakandasa ariko ntibashobore kunkama. Murakoze, ngo tuzakomeza ubutaha.